Sawa, ni sawa. Ya, ko nakumwe se ubundi uba hehe? Mbondo wo muri iyi karitsiye, nibera muri iyi karitsiye, nuko nari ngiye hano imbere. Ariko ntunciye mu jisho. N'izuru narinyuramo. Oya rwose, n'ugutwi wakunyuramo wahindutse umuhaha. Byose birashoboka cyane. Ariko sha, basore bafite ubwanwa nk'ubwo buconze neza rero hari ukuntu baba bameze. Urabona rero ukuntu ubwanwa bwawe buba bukoretse hano imbere wanjye, namenya sikorupiyo bumeze gutya. Bivuze ngo abasore nkamwe mumeze gutya, cyangwa se ukamenya cya kimoto gihenuye amabuno. Ukareba utwuma two tudahura neza, tumeze nk'utwo twanwa kwawe sha. Ariko ni sawa rwose. Undi se wa mugabo, ngo ndi sikorupiyo, ngo ndi moto, ngo ihenuye, ngo amabuno, ibyo birigurira ye n'inzira. Nshatse kuvuga ko ari ibintu bitandukanye nyine, bifite umwihariko. Urabona sikorupiyo nubwo imeze gutyo nyine, ariko ifite ubumara bwihariye. None icyo kimoto gihenuye amabuno, ukuntu gihinda, nubwo wigeze nka za Kimisagara ukayumva uri hano za Kinyinya. You think say they Bihurira wise? hese nanjye ibyo bintu byose? Nyine kubera ko umwihariko wabyo, nawe ufite umwihariko wawe, kuko urabona ukuntu uteye gutyo, hari akandi kamaro wagira. Bikamara ikirere. Nyine ni ngombwa reka gusa nitumenya nyine ko wahagaze aho. Ahubwo urasa ku ntego, uranshakira ikigiye kumpagaritse muri Kumenya Rwanda. Nawe tukaganira, tukaduhura, tugaciringa nk'abantu bakuru nyine. Ubwo nganira iki nawe? Ntacyo abonye si Bibiliya iri, si ikote. Njye ndi umukozi w'Imana rero, nitwa Apotre Manase. Apotre Manase, boshaka rero ahandi ujya kwa Apotre, njye ntabwo mpari. Muhirimbiri ugenda nk'ikinyabwoya yaranca amazi, ngenda Apotre bakande bahurengera sha. Jesus Christ. Jesus Christ. Ongera wirukanke, ongera wirukanke. Aya ntabwo nakongera kurenga. Uwo mugabo uzi ko utumye nsekera, ngiye ikintu ndi kwibaza, ubundi uranshakaho iki? Dore ko kandi ngo ubwiriza wabonaga njya ndi gukina nawe gicucu. None se kubwiriza umuntu ni itegeko? Ni itegeko nyine. Ongera. Murakurimbuka gusa noneho. Ntiwandetse se? Nuko amaraso yazabazwa nde? Ninde wagutumye? Haranditse ngo nubona umudugudu ugiye gushya ntuwuburire, amaraso yazakujya ku mutwe. Uwo mudugudu ni njye se? Nawe uri umudugudu nyine. Ariko ibi si ibibazo. Soni. Abagabo b'ibihara bari bari abagabo we kuki ukumva? Wa gicucu, wamuhirimbiriwe, urabona nakwikara amaguru yose nkiruka nkazana icyunzwe hejuru yawe. Kugira ngo umbwire iki? Kukubwiriza nta n'iminota 2 byaryaga kunsaba. Kugira ngo wunguke iki se? Ntuke intama nyinshi. Yesu yavuze ngo iki? Wunguke nawe ukabona. Yavuze ngo iki? Sinzi. Igihe kirageze ngo intama zishyire iburyo, ihene zijye ibumoso. Kandi ntabwo uri ihene, ntabwo uri intama, uri ingurube, uzajya mu mwobo cyangwa munsi y'ikirenge ukandagire. Kandi uri kwinyirukankaho kugira ngo umpindure. Nguhindure nyine. Wandetse se, ntundekura iki? Mureke wiyahure, wiyahure. Wandetse, ngiye uranshakaho iki? Ye, uri guterekera Yuda. Icyo urimo urankubitira ukuntu wahereka runyine. Ntabwo nagukubise. Uranshakaho iki wa mugabo we? Wagize uso nkubwirije, byagutwara iki? Ujya mu ijuru byakwanga. Wowe wabanje ukibwiriza, njye ndi igicucu ni uw'Imana. Kamubwire, uretse n'igihe no kuba ndi apotre mu ijambo ry'Imana no mu kwiruka, ngenda apotre. Kera mu myaka nka 100 ishize na disi Dieudonné ntabwo yigeraga nsiga njyewe. Nakore ko kajya kurya, nakore ko mukirukanka, nkajya mu rugo nkiryama amasaha nk'10. Hanyuma y'igihembwe cyose nirukanye nkagutanga nk'imuhanga kandi ndi Ese Dieudonné, niyo waba uri Mukamurenzo we ntabwo wamfata, niyo mpamvu wabitse ikiranga ntabwo umufashe. Kuki njye ntatsikiye se? Kuko wari uzi icyo washakaga. Ayenya, wowe ntabwo wari uzi icyo uhunga se? Wowe se ubundi igihe ubu wanshakagaho iki? Mu masiganwa wajya mu tunyamasyo. Wowe Muri jagwa. Mpumirize wirukanke. Wahumirije se? Mpumiriza se iki? Ngomba kubabwiriza, ntabwo nzigira mbaga agahenge na gatoya. Mwanze gukizwa, muraho murararamye, muranywa amata, murasambana, mwarangiza ngo nzabare. Indi usambana? Wowe. Wari wambona nsambana njyewe? Mu maso yawe ubwawe uri umusambanyi, biragaragara. Hanyuma wowe ukaba iki? Apôtre Manase, umukozi w'Imana isumba byose. Gusambana. Imana ifuha, Imana izahora abantu icumuro bya base mpaka ku gisekuruza cya karindwi. Byanditse he? Muri Bibiliya. He? Ahagana he nyine? Bibiri karindwi? Nubwo nakubwira ntiwabyemera. Yesu yavuze ngo iki? Yaravuze ngo niba igiti cyumye bagikoreba ibimeze bityo, ikibisi bizakigendekera bite? Ariko mwari kumwe, ibyo bintu undi yabivuze. Biranditswe, ni byera. Hanyereke, hanyereke, harambura uhanyereke. Mufite amaso ntimubona, ntiwanahabona. Kandi ndi kukubona. Mufite ibikoboko by'indege n'akamatwi, ntabwo mwumva. Unose ibibabi by'amashu byawe ngo ni amatwi, ibyo birumva? Urampangaye, urampangaye. Ngusengera Imana iguhindure umuserebanya none ahangaha. Bawumindure noneho. Mbwira Imana izane inkoko hano, uhinduke umuserebanya nawe, zihite ziwutura ako kanya, ziguhereho. Kandi ndacyabishaka. Nshaka ibiki? Guhinduka umuserebanya. Ariko wumpindure. Ndabyanze, mugirira ibanga. Ibanga ry'iki se? Njye nari Mugirira agasoni. Ese ubundi igihe kintu ndi kwibaza. Imperuka izagera umunsi umwe, ariko ntibibuje ko mwabivuze kuva kera. Banza unyumve, wakiciriye iburyo njye nkicira ibumoso, cyangwa ugaciye ibumoso nanjye nkicira iburyo, ukigendera mu mahoro. Ndabyanze. Ese ninde wakuntumye? Ihane ngusengera wamuhira imbiri. Ntabwo niba ndagushaka. Urabyanze? Urabona igihe wampereye. Urabyanze? Ndabyanze. Yego, nihane. Kwihana ni ku ngufu. Hari itegeko bigeze basohora rivuga yuko buri wese agomba guhanurirwa cyangwa agakareka ibyaha. None ibyaha bimaze iki? Wandetse se nkapfa? Hari akeza kabyo? Nta keza kabyo. Wishe ntaririrwa. Wandetse, igendere ku mahoro nanjye nigendere. Uncitse ry'uyu munsi, ariko ubutaha uzihana ndagaswa. Jesus Christ. Pasiteri muzima aravuga ngo ndagaswe, wagishabirowe kiriho ibinure. Yego, ndakumva. Ahubwo se nawe wagiye witonda amazi? Wa mukobwa we, kuba wowe umugabo arimo arakwiba. Haranditse ngo nukura mu gikapu cy'umuntu hakagira ukubona ku ruhande, ugisubizemo, yari guhomaho. Iby'indangara Imana asize ibigabye. Bigabira kuri uriya mukobwa nawe ngo uze ubimugabure. Indangare zamaze kugwira, ariko ibirura bishinyitse amenyo. Kuko yirwariza. Niyo ntambwe bajyaga kumwiba nawe wanturiwe kwa mukobwa we, ntibari bakwibye. Inde wundi utari wowe? Abajura ni benshi. Umujura wa mbere uharwa ni wowe. Ntukarangare. Imbwa zose nuko zitangira zivuga. Wowe uratinyuka ugakora mu ipande yanjye? Ngende imbwa. Utaniye he nayo? Duhuriye nayo. Utaniye he nayo nyine? Ndakubwira ngo warangaje igikapu cyawe, mpageze nsanga phone iri Ndabizi neza. kunagana. Igikapu cyanjye cyari gifunze, my friend. Ubu kirafunze. Urangije ubujura burakwica, inda mbi yabananiye, agatsinda mugendana amabibiri. Uranze, handitse ngo iki? Handitse ngo iki he? Na Yesu ubwo azaza nk'umujura. Nkurusha iki? Nkurusha amasengero? Niba hari umuntu ufite agaciro uvugwa kenshi, ni umujura. Hanyuma ko Yesu wabonye azaza nk'umujura. Noneho uri Yesu. Kugize Imana ukagerwaho na pasiteri, iyo abari nyine ya nturumye igiye, telefone ibiyijyanye. Nitwa Pasiteri Manase. Noneho rero ngewe nitwa Gato Keza Damuru. Damuru. Umva, ni uko ugize Imana y'amana irebera imbwa idahumbya, telefone yanjye ukayigarura mu gakapu. Ubundi ngewe Gato Keza Damuru mba nikojeje mu bicu, nkamanura ibintu bikomeye nkabikurunda, ukagira ngo ni inzovu ikunereye. Wowe nta n'isoni, uragenda n'umudigi mubi n'uruhara rubuzinya. Telefone yanjye naguze 200 000. Ikagurwa abahinzi. Imana ireba imbwa idahumbya, reka igize irebera nyine. Sinzi amaso matoya Nyakwikotesha se. irimbi we wacishije make, ko ubu ngubu ushobora ngiye no kugufungisha. Nta n'isoni reka. Uri umupasiteri ufungwa? Umupasiteri, abapasiteri muri iki gihe ukagenda witwaje agakiza, wowe ujya kwiba abantu, nta n'isoni. Ngenda kwibye, ndakwibye? Nuko bagufashe. Ngenda kwibye? Nuko bagufashe. Bande? Ariko ubundi uranze, uranze wowe. Umva. Nta soni. Erega urakinga, nta n'isoni. Toka wa mukobwa we rero. Iki si iki? Iki? Ubu ni nkaho hari Imana ufashe mu maboko. Imana yasaba, saba imbabazi. Ndavuze ngo saba imbabazi. Uhangaye Imana. Utaransaba imbabazi, ndakugezayo ndabaza. Uhangaye Imana. Ndakugezayo, njye ntabwo njya amenyerwa. Ngaho Uri mbabara, kumva? nzagusengera ubutaha. Tunguka, agenda mva imbere. Rwose twakirize iki none? Sha, nta n'isoni muza kwakira n'ibigofero, nta rwo mwabagomba icyubahiro. Mbabarira ni ukuri, ntabwo nzongera kuzoza nambaye ingofero mbere y'abakiriya. Mbabarira ni ukuri. Niyo mwambara n'amataburiya agaragaza akazi mukora. Yakoze nugaruka n'undi munsi uzaza usanga nambaye impuzu nziza n'ibirato byiza n'itaburiya wumva ibereye gusereva abantu. Wowe nzane konyagi hano. Nini cyangwa intoya? Zana murumuna wazo. Kandi murakoze. Simba, sha, garuka hano, garuka hano. Harashyushye cyane kandi konyagi nawe ni umuriro mu zindi n'agafanta gakonje. Fanta ikonje? Yego. Cyangwa ishushe? Kumva gute sha? No Madrid tumutumva neza. Reka nzane ikanya. Eh? Nzane ikanya. Kanye ni ukuvuga ngo iki? You think say they wise? Ikanya ni ukuvuga ngo irakonje. Aha, ikanye ni mu kihe kirimi? Ni mu Kirundi. Ah, mu Kirundi fanta ikonje bavuga fanta ikanye. Ikanya. Yego sha, uzanakinyigisha nzajya nzana kenshi. Nzane ikanya. Nzanira fanta ikanye. Ikanya. Ikanya. Rwose reka nyikuzanire. Nzanira fanta ikanye. Reka nyizane. Yego. Murakoze cyane. Bite wa mugabo? Amakuru kiza. Bisa naho se hano jya uhasohokera? Ni nk'aho ari iwanjye. Ubu kandi wasanga uje kunywa amayoga. Yewe iyo nguhishe se? Aha, sawa. Siliveri sinamutumye, nari nzi ko uri buze hano. Ndaje ndebe ko inzoga ahanga batagiye guhita bayiharamba. Njyewe? Iki nabonye abapasiteri, ubu se n'ahanga waje kuhateka imitwe ra? Ndakubwira njyewe nteka imitwe. Camo. Eh. Uyobewe ibintu wankoreye? Ahubwo mbwira, nta musaruro byatanze se ahubwo? Bitanga umusaruro wose. Njye tumaze gutandukana naragenda senga. Ndavuga nti Mana, waje sha. Nayizanye pasiteri. Gapfundura, gapfundura. Nabo byagenze gutera. Okay, muryoherwe. Hariya banyita ngo fanta ikanye. Ikanye. Fanta ikanye mu Fanta Kirundi. ikanye. Umukiriya mu Kirundi bitwa bamwita ngo iki? Umukiriya mu Kirundi Eh. ni umukiriya n'ubundi bisanzwe. Ubwo gukonja ni ugukanya. Ni ugukanya. Gushyuha? Ni ugushuha nyine. Ni ugushuha. Ni ugushuha. Ngaho nafasha nyaruka. Kandi ntuze kujya kurendeza kukubwira. Okay, murambwira ndahari. Mana, singusaba ko yeze isanzwe yejejwe kuko ntisembuye. You think say they wise? Kuko ushobora kubura uwa nyawe dawe. Hanyuma rero cyabwo twatandukanye ufite umujinya. Umujinya nyine. Umujinya nk'uw'ingwe. Naravuze nti Mana, uriya mwana w'umusore wahagaze muri korali mu ijwi rya gatatu cyangwa se baze, cyangwa se akajya avuza ingoma, yacuranga gitari cyangwa se piyano bigakunda, ndavuga nti iki cyunzwe mbizi uyu munsi cye kuzapfa ubusa. Ndapfukama ndasenga, kunywa ndabihagarika, ndavuga nti Mana, uriya muhungu akwiye kuzagukorera agasuzuguro agira ngo ajye naka ibihekane ukwandi bagakuruta urwaye umusore wa kota izuba kuko ungeze iruhande nanone nta kimana nagukorera. None se wasenze byibuze uyisaba imbabazi y'ibyo wankoreye? Nayisenze nkwigerekera n'ifu tuba tugize ry'umurimo w'Imana, nta rwango rundi bufitiye. Yakoze dawa z'amasengesho yarakoze nk'ubu ngubu, nk'urugero aka gatelefone nkaguze ejo bundi rwose, kareba urabona ko kakiri mu ryerye mu pya. Asante Yesu. Shikala bongono sana tekene vono shambwe nyina mbasha. Ndakumva pasiteri. Akira telefone yawe. Ni ukuri, ni ukuri. Haba ku cyumweru uzaze mu ba mbere nguhe umwanya utanga ubuhamya bw'ibyabaye. Bw'ibyakubaye ubwo wahuraga na Apotre Manase. Ukuntu twahuye nabi nkubita, ariko maze kubona agaciro k'Imana. Amina. Ni ukuri kw'Imana. Sara wa Saruma na Marigorete. Amena. Cira. Ndamize olala. Ahubwo hari bagenzi bawe nabo Imana akorera ibitangaza. Bo batari njyewe. Baza ahangaha ubundi utange ishimwe tukiri hano. Amin. Utama amayinite? Ntabwo yaburamo, niyo nanayabura njyewe rwose nawe. Urayafite? Harimo kabisa. Bahamagara abavandimwe baze bavuga ukuntu Imana atari Imana gusa, ahubwo ari n'igitangaza. Allo? Bahamagare kabisa. Ah, allo, mbega network! Umva iherero bavugisha. Ariko se ko pasiteri arimo aratindara? Umugabo ko mbona yatinze, barimo baravugana batinanye, ariko ashobora wanasanga yarimo aranamuyobora gusa nanone bigatwara iyi minota yose. Niko seriveri, twumvikane, ngwino tuvugane gatoya kabisa. Shaka icyo kunywa, boss. Oya, ntabwo nshaka icyo kunywa, ahubwo wa mupatse twe twicaranye aha ngaha. Wawundi yari yambaye ikoti yirabura? Ntabwo anyuze aha ngaha. Oya, ntabwo je namubonye. Ubonye? Oya, je naherutse mwicaranye hano, sinabonye ukuntu yagiye. Agiye ari kuri telefone, ntabwo umubonye? Wenda ari hano hanze. Oya, kwa je narindi hariya kuri caisse, ntabwo nigeze mubona. Ufite amayinite kuri telefone? Ndumva nyafise. Neza neza neza. Impamvu mbona yatinze. Pasiteri akira niyo ngiyo. Simukadi iriho amayinite? Ni iya kabiri. Ni iya kabiri. Niyo nizo ngizo. Ese niba yari pasiteri, ntiyari inshuti zawe? Wasanga ari amarezo we. Mana we, mfashe rya none, telefone iracyari nshya. Pasiteri aranuburiye koko.